Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi nanone Nyagasani aragumya kutubwira iby'umunsi w'imperuka, iby'impera y'ibihe. Arabivuga mu magambo akakaye, mu magambo akomeye. Arasoza ivanjiri avuga ati ahazaba hari intumbi niho inkongoro zizakoranira. Namwe mwumvira iryo jambo, nuko hazaba ibintu bikomeye, ibintu bibi, ko hazaba abazokamwa n'urupfu rukomeye. Yateruye rero abwira abigishwa be ati nk'uko byagenze mu minsi ya Nowa, nk'uko byagenze mu minsi ya Loti. Abantu bari bahugiye muri byinshi, bari barangaye, bacurikiriye mu twabo, bitaye ku bizababeshaho ejo n'ejo bundi, biyitaho. Ariko rero umunsi w'Imana warabatunguye bose, maze ngo barapfa barashira, usibye ba bandi bari barakiriye Imana, Nowa na Loti. Bari barakiriye ubuntu bw'Imana n'ijambo ryayo n'isezerano ryayo, nibo barokotse bonyine. Abandi ngo bari bari mu twabo, batazi Imana, batayiha umwanya, batayitega amatwi. Ibyababayeho nuko nyine ngo batsembwe, ngo bose barashira. Bamwe bicwa n'umwuzure igihe cya Nowa, abandi ngo bicwa n'umuriro n'amahindure biturutse mu ijuru. Yesu Kristo agakomeza abwira abigishwa be uko bagomba kwitwara n'abamwumvaga. Ati niba hari ikimenyetso mwumvise, mujye mwihutira gusubiza, ntimugasubire inyuma. Uri mu murima ntazasubire mu rugo ngo agire ibyo akuramo. Uri hejuru y'inzu ntazamurike ngo asubire mu nzu agire icyo akuramo. Ibihe bizaba bikomeye, ntakagire igituma musubira inyuma. Ibyo bintu by'isi, ibyo byose mwahihibikaniye, mwirukansi inyuma, byabateranyije n'Imana, bikabateranya n'inshuti n'abavandimwe. Ibyo mumenye ko ari ubusa, mumenye ko bishobora no kubabera impamvu yuko namwe mwatsiratizwa mugatsembwa. Ntimugasubire inyuma rero bavandimwe. Aya ni amagambo akomeye Yesu Kristo atubwira uyu munsi wa none. Uyu munsi ni wowe agenewe, ni jyewe agenewe. Ese Yesu Kristo n'ijambo rye nibyo byibanze mu buzima bwawe? Amategeko ye n'amabwiriza ye nibyo ushyira imbere, cyangwa se ntumubonera umwanya ugasanga urahihibikana mu by'isi? Nk'uko yabivuze, kubaka, bagashaka abagore, bagashaka abagabo, bakarya, bakanywa, bakambara neza, bakita ku mibiri yabo, bakaba ari byo bagira iby'ibanze. Nawe wenda ni kuhagaze, nawe wenda ni kukora, ukita ku by'umubiri, ugatekereza ku bizaza gusa, ukibagirwa ko Yesu Kristo ari hafi yawe, arimo gukomanga ku mutima wawe kugira ngo agukize ibyo byose, agukize umuriro w'iteka, agukize kuzaba intumbi ya yindi izateranirwaho n'inkongoro.
umwanya rero imana yawe. Ibyo byavuzwe ntabwo ari bibo bwabyo. Imana yadushyize ku isi iduha n'ubutumwa. Isi kuyigira nziza, kuyikorera, kwita ku mubiri, icyo si cyo cyaha. Ahubwo icyaha cyaba gutwarwa na bya bindi n'ibyo byose, maze ukibagirwa Imana, ugakora iminsi 7 kuri 7, ukirirwa uhibikana mu bintu byose. Umunsi w'Imana wagera ukumva ufite ibindi ukora, Imana ukayibagirwa. Umunsi wose ukirirwa ukora utabonye n'iminota 15 cyangwa 5 yo kuvuga isengesho no kwiragiza Imana. Ukaba muri urwo ucuragana, ukubita epfo na ruguru, wirengagiza uwukorera, wirengagiza ko igihe kizagera ibyo byose bigashira. Ese nibishira wowe bizakugendekera bite? Menya rero ko ugomba kwakira Yezu Kristu, kwakira Imana yawe iza mu mutima wawe buri munsi. Yego azaza kuri uyu munsi twumvise, wa wundi uzaza uca ibikuba, ariko rero nanone umunsi ku wundi araza, aza gusanga. Hari ibimenyetso byinshi aguha by'uko ari kumwe nawe. Hari uburyo bwinshi akwibutsa ko ibintu bizageraho bikarangira. Twumvise ibyo ku gihe cya Nowa ko byageze aho byose bigahagarara. Twumvise igihe cya Loti ko byageze igihe bigahagarara. Hari n'ibindi bimenyetso twohereza nk'ibyorezo nk'ibi ngibi. Tugomba kubona ibimenyetso by'Imana. Icyo gihe bararyaga bakanywa, bagasohoka bakagenda, bagahinga, bagatera, bagacuruza, bagakora amakwe n'ibindi n'ibindi, kugeza igihe icyorezo cya COVID gitereye, maze byose birahagarara. Byose birahagarara. Wakuyemo iki? Wabonye ikihe kimenyetso? Wafashe uwuhe mugambi niba uzi ko byose bishobora guhagarara? Umuntu ntavi, umuntu ntagira icyo akora, umuntu ntahure n'undi, umuntu ntashobore kujya gusenga, umuntu ntashobore kwikorera umurimo wari wo wose. Byaguhaye irihe somo? Byose bishobora guhagarara. Uwo munsi uzaba uhagaze hehe? Nyagasani Yezu nabane namwe.